Amakuru yanyu, muri kureba ibirayi maze guhata ukuntu bingana. Guys, nabonye kambabwire ngo murakaza neza kuri Abiden Show. Niba uri musha hano, wibuke kujya gukora subscribe kuri Abiden Show. Singo basheri, mugende mukomeze mushigikire Abiden Show. Yari iminsi myinshi ntabajyana mu gikoni. Noneho nabonye umuntu wanyandikiye, arambwira ati ngo bakumbuye ibiryo njya nteka. Noneho ndavuga ati reka nze kuza kubibereka. Impamvu ntazaga nko mu gikoni mbibereke, nabaga mfite akazi kenshi. Numva ukava hanze mukumva n'ubundi kuvugirana kubera amagrippe, ariko tumeze neza. Hanze nyine hari izuba ryinshi, umucucu kuza, niyo mpamvu uri gusanga abantu nyine amagrippe yabafashe. Ariko ni ukuri tumeze neza, turashima Imana. Umuryango wa Abiden Show turashima Imana kubera akazi kose twari dufite kuba kararangiye. Ndumva umusibo n'ejo nibwo twakarangije. Ni ukuvuga ubu ngubu tuzajya twinjira mu nzu ari ukwicara tukaruhuka, nta bindi. Ubwo dutegereze ko ibyatsi bikura, nibikura tubikate. N'ubundi umva nyine, muzi impamvu ndi guteka. Ngiye guteka ibiryo byinshi uyu munsi, ngiye guteka ibiryo byinshi kubera ko ejo ntabwo nshaka guteka. Rero ibi biryo ngiye guteka ni ibirayi. Mwabonye uburyo nagiye mbikatakata, ariko nshizemo imboga. Navuga bayita gutera kesakurupiza, bayita gute? Kandi nigeze kubivuga ukuntu babyita. Ntabwo ari ibirabiranya, ngo ibirabiranya. Yeah. Ntabwo ari concombre, iyi ntabwo ari concombre. Ni ukuvuga ndaza kubibashakira mbibandikire, si ngo munyihanganire. Rero mbivanze n'ibirayi kubera ngiye kubatekera ubu ngubu mbese ifi irimo ibirayi. Ni ukuvuga ni ifi nyine iba yoroshe, niko nabyita. Abazungu bakunze kwita ngo ni karakeito. Huh? Ni ibirayi nigeze kubereka n'ubundi uteka, ariko byo ntabwo nari nashyizemo izi mboga. Uteka ugashyiramo inkoko, nigeze kubibereka. Rero ubu ngubu tugiye kwifashisha ifi. Ubu turifashisha ifi. Aya muri kundeba, yes, ya. Rero nabonye mwambwiye ngo mukumbuye igikoni, ariko banza ntetse byinshi cyane. Ariko ni ukuvuga ntabwo nshaka kuzateka ejo. Impamvu nshaka kugira ejo sinzateke, twese njye n'umugabo wanjye turi gukora ibitondo. Turi gukora ibitondo. Rero uri kumva gutaha ukajya mu gikoni n'iki, twembi turushe. Niyo mpamvu navuze ati oya, ahubwo reka nteke uyu munsi, nteke n'iby'ejo. Ngiye no gukora pizza kugira ngo tuzarya ibiryo bimwe, noneho ejo tuzajya koga, tuzajya muri jacuzzi. Nubwo ejo tuzave mu kazi, tuze twicare turuhuke, tujye muri jacuzzi, tuvemo tumenye tuje kuryama no kurya, nta bindi. Niyo mpamvu rero ndavuze ati reka akazi k'uyu munsi k'igikoni nkajyemo, noneho ejo ntibizabe ngombwa ku gikoni nzakinjiramo. Murabyumva ya? Kubera mwa bantu mwe, twari tumaze igihe dufite akazi kenshi. Nkuko ndi kubabwira, akazi ka nyuma n'ejo pe karangiye. Ariko byinshi byari bisigaye ntabwo ari ibyanjye, byari iby'uriya mugabo. Rero ibi birayi rero nabyo kubiteka biba byoroshe, biba byoroshe. Niyo mpamvu ndi kuvuga, bivuga ngo ngiye gukora pizza kubera ko bino biraba biri gusha, noneho nkore na pizza. Bamaze igihe bayinyishyuza, kuko pizza y'ahandi rwose ntabwo ijya ibaryohera. Bajya babwira pizza natetse niba iryoshe. Ko nababwiye pizza ngiye nitekeye, nishyiramo ibirungo byanjye, ariko byose rero ntabwo nzi ibi biryo. Noneho ndabibereka gute? Ariko ndabibereka, ntugire ikibazo, kugira noneho nze kubereka uburyo. Pizza nyikoramo. Noneho nawe niba ushaka kuzajya uyikora, ukaba wayikora muri ubwo buryo. Mbombombo, ni ukuvuga cya gitunguru na za mboga. Shabanza ntetse ibirayi byinshi, ndi kumva nabigabanya. Nabigabanya, nzi ari byinshi. Ya, reba nyine ibirayi, ngo reba nyine wajya hari umuntu ndi kumwe nawe ndi kwereka bya birayi nyine. Ngiye kubishyiramo amazi, noneho mbihe umuriro mbitogote. Nyine nabwiye mu isoko njya kugura ifi. Ifi ntabwo nigeze kuyibereka, ndabizi ko nayiberetse. Ni ukuvuga natashe nyura mu gasoko nyine njya kuyizana. Ko namurikatira hano kugira ntinyandurize, kandi muri kundeba ntinyandurize ibintu byanjye byose. Ni ukureba iyo fi. Ingano uku nangwa isuku, ni ukuyireba niyini. Mbombombombo mbombo karati. Muri kubona gutya nyiciyemo igice nyine kimwe kugira ngo ikoreshe. Ni ukuvuga uku nguku, iyo nyishyize mu ifuru niho, iyo nyishyize mu ifuru nyine niho igira amahwa yazo avamo byihuse nangwa se byoroshe, ku buryo ntaho wasangamo. Niyo mpamvu mbo mu gihe ibirayi byanjye rero bigiye ku ziko na ya fi nyishyize mu ifuru, ndaba ntegereje. Nta bintu bya salade ndi bukore uyu munsi kubera ko nyine turajya kurya ibintu byoroshe, ibiryo byoroshe uyu munsi, ariyo kabakete nyine niko bayita. Ntabwo nzi bayita gute mu Kinyarwanda, ariko ni murabizi. Ngiye gutangira gukora pizza. Aha murandeba, aha si mundeba neza? Yes, ngiye gutangira gukora pizza rero, kubera ngiye kubanza gukora ifu, kubera ndatetse. Aiden benayist abikat sibwo. Ngiye gukora pizza kubera ko ndatetse. Rero ngiye kubanza nakora ifu, ngiye kwereka ifu ndi bukoreshe. Noneho nawe niba ushaka uzayikora, uzayikora iwawe, uyikore mu rugo. Iyi iracyari voima 30 z'ukwezi kwa kane. Iyi ngiyi ubwo igiye kuba izarangira ntebe. Ajya genda wicare vuba. Abi, mugende hanze kuriya, daddy agiye kuza. Kingura urugi mugiye gutegereza daddy. Guys, ni ukuvuga rero ngiye kuba nkoze ifu. Nababwiye ko ngiye gukora pizza, sinababwiye? Noneho ngiye gukora ifu, noneho mbe nyipfutse. Ninyipfuka, mbanze ntegura ibiryo n'ubundi bive mu nzira mu gihe ifu iri kubyimba. Noneho. Inze nyuma ndi gukora pizza. Njye rero mba mfite utuntu tungana utya two gupimiramo. Tuba tumeze uku nguku. Nawe udufite rero wazajya utwifashisha. Muri kutubona utuntu turi aho nyine tujya dufasha umuntu nyine kubara. Yes, ni ukuba turafata ifu, turapima, dupimemo inshuro zingahe? Turapima inshuro 6: 2, 3. Kamera yanjye sinzi ko muri kundeba, biransaba kwegera inyuma kugira ngo ndebe. Maze gushyiramo inshuro zingahe se? 3, yego, 3, noneho 4, 5. Daddy yaje. 5, noneho inshuro 5. Ndahita mbara umunyu. Umunyu ndakoresha akantu kangana gutya, ndakoresha agace kubera ngiye njya nshiramo n'agasukari. Bantu we, mama bakunda isukari. No hakaza kino kirungo kubibahiba, ni umusemburo. Yego, ni umusemburo. Uyu musemburo rero naho wafata nk'akayiko, urumva? Gutya. Ubundi muno haba harimo akayiko, uzi ko aba ari gake we. Ni ukuba ncutsemo agakarito kamwe gutya, muri kubireba. Byiza iyo ukoresheje amavuta asanzwe nyine ari amavuta y'ibihwagari, ariko ngewe nyine ntayo mfite. Ubwo nayo mfite amavuta ya olive oil, ariko kugira bitaza gupfa, olive oil ntabwo ndayikoresha ndi gukora ibintu by'imigati. Niyo mpamvu ahubwo ndifashisha iyi tujya dukoresha mu migati nyine, iyi margarine niyo ngiye kwifashisha. Yego, noneho nkateho 100. Like this. Hola, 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 hola. Ikaze. Sawa. Abakunzi ba Abiden Show, muraho, mumeze neza? Turabakunda. Mvuye ku isoko. Avuye guhaha. Nari namubwiye ajye mu isoko kubera ko nari nibagiwe, hari ibintu nari nibagiwe. Ya nyine ngiye nkuko nababwiye pizza yanjye, kuko uriya mugati navuga urya inyuma, mba numva nyine uburyo wakabaye uryohereza. Shiramo nyine agasukari, nako bagashiramo agasukari nyine akayiko, nangwa ko niyo nakarenze kakaza agasukari. Isukari igomba kumvikana. Ngewe niko nkora pizza yanjye. Rero ndaza kubereka. Noneho turi buze gukenera amazi akonje. Naya margarine muri kubona amaze kuyishongesha. Noneho amazi akonje ushiremo rimwe na ya mavuta yawe gutya, noneho ubivange. Sinzi ko muri kubireba. Ubundi ifu iyo itari kugufataho ku ntoki nka gutya, uba uzi ko yanoze. Niho hantu urebera ifu yawe nyine ukamenya imeze neza. Ndi kubona rwose ntabwo iri kumfataho. Kubona ngiye nyikaramo ubupande upande, ubundi nkagira utya. Nkazungurutse. Ubwo ibi ni ibipande bya pizza, niko navuga. Ikintu kigiye gukurikira rero ni uko ndi bufate ngapfundikira. Rero ushaka agatambaro gasa neza, navuga kabigenewe nyine. Urumva ntabwo wahapfundikiza ibintu bisa nabi. Noneho agatambaro kawe gasa neza nyine, ugapfundikira gutya, noneho ukaba uteretse iruhande. Ni kuri iyi fu mbese bayivanga muri make, ifu ndayiberetse. Rero murakomeza mubane na Mama Abi abereke ibiri buze gukurikira, singo? Ariko kubera ko mwaka kanya ngiye kubanza nareba ibiryo, ndebe na ya fi nashize mu ifuru kugira ngo ishire mu birayi, noneho dukomezanye. Ntimwite ku kavuyo muri kureba hano mu gikoni. Ni ukuvuga nindangiza nkabona ko ibintu byose mbirangije, ndaza kuhakorera amasuku nyine, buri kimwe kijye mu mwanya wacyo. Ariko ubu hasa nabi nyine. Ntacyo ndaza guhanagura. Aha muri kubireba fresh. Ya fi ni gutya iba yashishutse. Muri kubona uburyo igenda irishishura ku buryo nyine bitaba bikigoranye. Ushaka kwi ibi birayi nyine ubirya ari umweru, kubera ko turi buze gushiramo iyi fi. Ni ukuvuga ushaka ko ibi biryo nyine ubirya mbese niba navuga bisa umweru, kamvuga gutyo, udashaka kugira mbese bigira agasura gasa nk'agatukuyeho gatoya, ntitukure tena nyine, ukoresha iyi roka kerema, ntushiremo aka gasosi tomate nyine. Isosi tomate, abantu bajya bambwira ngo njye mbereke ibintu mba nakoresheje, sinzi ko hano muba muri kubireba. Ni kerma nyine nakoresha, nako iyi niyo nkunda gukoresha bita kuboho kerma, imeze gutya. Noneho ngera ndashiramo udusositomate dukeya dukeya cyane. Ubwo iriya sositomate irangije gutogota, nangwa se uri kubona yahiye imeze neza, kuko iyi fi tugiye gushiramo irahiye, imeze irahiye, nta kibazo. Ntabwo bivuze ngo turayihereza umwanya ngo itogote, oya. Ni ukuvuga ivuye mu ifuru ihiye, kandi kugira igere muri iya yahita isandagurika mbese tuyirekeyemo. Rero aya mata nayo urayafata ukayashira muri bya biryo. Ubwo na ya fi nayo nkaba nyisutsemo, noneho ukabihereza umwanya, umva bigatogota kugira ibirungo byinjire ahantu hose, noneho uhite ibiryo byawe biba birangiye déjà, nta n'ikiba gisigaye. Yego, ubwo rero kankorera amasuku hano ho ngiye kuza gukorera pizza. Ibiryo nabateguriye uyu munsi ni biriya. Abazashaka kubyiga birushijeho muzambwire, mwandike muri commentaire, nzabibigisha. Murabireba utera uko muri kubireba ni gutya. Muri kubona isosi ntabwo iba igomba kuba amazi. Muri kubona ukuntu iba isa n'iyegeranye. Noneho ibi biryo byo uba ugomba kubirya rwose bimeze uko. Uku nguku muri kubona twa tuntu za mboga z'icyatsi nakatiyemo, muri kubona ukuntu bimeze neza, bisa neza byatari, biranaryoshye. Rero ibi biryo n'ubundi uba ugomba kubirisha umugati. Uba ufite umugati byaterwa n'umugati ukunda kurya. Hari abakunda imigati y'umukara, hari abakunda imigati y'umweru, ariko ngiye nkunda kuwirisha umugati umeze uku nguku. Ntabwo uri umweru dededede, ntabwo ari umweru dededede, ariko si n'urukara nyine. Ikindi ni umugati ukoreshejwe ingano. Ubwo rero mujye muri commentaire mubwire ati wakoze kutwigisha guteka ifi irimo ibirayi. Ifi ni ifi itukura, yes. Nkaho nakagiye hanze nkajya kurira hanze. Mbo umva, ngiye kubanza kwereka nyine ibintu turi buze gukenera. Ni ibyo bintu byose biri aho. Niba natwita utunyama, nitwo kimwe nka tuno, nitwo kimwe. Ibi ni byo bikoresho tugiye kwifashisha muri pizza. Ibi ni ibihumyo, izi ni inyanya, nangwa se muri kubona izi ni sauce tomate. Noneho n'izi ni sauce tomate, zose ni inyanya ariko ziseye mu buryo butandukanye. Muri kubona iyi ngiyi ko harimo ubu ibintu by'ibisate na ibisate, harimo nyine ibi mbese n'ikinyanya baba barakebye bagashira umuntu. Naho izi ngizi muri kubona ko ari izibese. Noneho turi buze gukenera inanasi, ego, noneho tugakenera uru ni urusenda, sinzi ko muri kurureba, yego. Noneho turi buze kwifashisha utu tunyama tumeze nka gutya nari naradukoreshejeho ubushize, nicyo kimwe n'utu nubwo turi mu shashe itandukanye. Muri kutureba pepperoni. Ubwo nyine turi buze gushiraho tuno ngo nitwo bita ngo pizza kuitiyo mwarebye. Noneho n'iyi ni fromage turi bukenere, yego. Noneho rero muno harimo ya fu yacu muri kureba ubu yabyimbye. Rero ngiye kubereka dukora akazi. Abi. Guys. Hello guys. Amakuru wabidesho. Ngo amakuru. Yo, ngafata Eden mugende mujye kuri daddy, daddy turi. Nkuko nababwiye ko ibigumyo rero nangwa se bya bigumyo bimaze gufata umwuka, nta umva ni aka kanya, nta n'iminota ishira. Birimo amazi, ubundi byo bihita byikorera n'amazi yabyo. Ntabwo nyashaka rero aya mazi nkuyemo ntayo nshaka, niyo mpamvu nshaka kugira nyamene. Tungana, aba ari dukeya cyane. Ni ukuvuga ikindi ngiye gukora, ni ukuvuga ikindi kigiye gukurikiraho rero, ubwo guys ngiye kubanza gukora nyine isosi. Ni isosi nyine buriya ya pizza. Yego. Ngiye kubanza gukaranga izi sauce tomate nyine. Yes, ni kuvuga za sauce tomate ndazisukamo hano. Gutya. Noneho mu gihe izi sauce tomate zitetse, washyiramo ibirungo waba ufite. Ni ukuvuga ndashyiramo ikirungo nyine cya tungurusumu. Nishiramo tungurusumu, nta oregano mfite. Oregano cyangwa nyifite mba nyishyizemo, mustard pepper mba nyishyizemo, mustard pepper cya black pepper nyine. Bo izi nyanya rero ziri hano zo nta kundi, ni ukugumya kuzikurikirana, ugenda ubirindura, unyuzamo umwuko n'ibiki n'ibiki. Rero hano nari nahateguye, ntimugire ikibazo, nahateguye. Muri kubona ni iwanjye. Ngiye aha niho ndi bukorere pizza, kugira mujye mubona ibintu byose nzajya nshiraho. Turaza gukenera uru n'urusenda, turaza gukenera inanasi. Ndi kugira ngo ifungure bibe bigiye ku ruhande. Hano hari iyi jus, umukobwa wanjye arayikunda, akunda jus nyine yo mu inanasi, niko ndayimuhereza. Mbisha ndi kubivuga none ahise ahagarara. Ngagenda ubanza urangize ibyo ukora. Okay. Ntabwo ahantu hose mpashyira urusenda, kubera ko abana nyine hari aho wajya usanga urusenda batarukunze, nangwa se ntibarurye, ntabwo barya urusenda. Inyanya zawe nangwa imboga zawe naho ntabwo uba ugiye kuziteka ibintu byinshi cyane ngo zimare igihe zitetse, wapi. Uziteka umwanya mukeya, weho ukazikurikirana gusa, ukagenda ubirindura ubirindura, ukamenya ko intoki zawe nyine zisa neza bihagije. Noneho rero ndifashisha agafu gakeya hano kugira banze nkanyanyagize hano. Iki nicyo kigiye kubafasha gukora ifarini. Muri kubona ukuntu yabyimbye cyane. Ko nkuko nagiye ngakora ari agapande, ngo ari agapande. Gutya. No. Ndatekereza aha muri kundeba singo, kubera ndakora pizza enye, niyo mpamvu muri kureba pizza yawe nta handi uyishyira, hari cya gipapuro wateguye nyine ko uza kuyokeza. Sinzi ko muri kubireba neza, ariko hano pizza yawe imeze fresh. Uko muri kwireba neza. None rero muzi ikintu kiba kigiye gukurikira, ni ya sosi. Igikurikiraho ni ugufata za nyanya watetse, noneho sinzi ko muri kuzireba neza, ariko noneho za nyanya watetse ukafata ukasisigiriza kuri ya pizza yawe, ntizibe inyanya gusa nyine, nangwa se gusange. Muri kubona ko intuza yahageze, isosi yazo za sauce tomate nangwa se za nyanya twatebye. Noneho iyi ni ya fromage ibiseye. Uhita ufata ya fromage. Ngewe ni ukuntu mpita mbikora, mpita mfata ya fromage nkanyanyagizaho n'ubundi kuri za nyanya gutya nyine. Iyi ni pizza. Noneho kuko ari pizza uba wikoreye uri mu rugo, umva ushiraho imboga ushaka, ukazishyiraho uburyo ubyumva n'uko ubishaka, ntitube dukeya. Kamera yanjye igiye kuzima, ariko ndaza guhindura umubateri. Uko iyo urangije ibi, ukurikizaho iki? Kubera ko navuga ibintu by'imboga zawe uba wateguye. Ubu ngubu mbese ndakoresha utuntu bita gutera, utuba twita ngo filet sucré, ariko mbese ni utunyama tuba turi mu bwoko bumeze gutya. Sinzi ko muri kutureba, ko muri kutureba. Yego, rero turyosha pizza cyane. Nanone sinajya kurya pizza ntavuze bashireho iyi kinku. Ni ukuvuga ni utunyama tw'ingurube, eh? Turyoha kubi. Ujye ugenda usabe, babwira ngo ushaka kinku, ngo bayiguhereze ugiye gusaba mu mafini. Yes, ni ukuvuga muri kubona ibintu nshizeho. Ubu rero shaka intoki zawe ziba zisa neza, mwabibonye ko nta handi ndi gukora, ugashiraho uduhumyo twawe. Uko nababwiye, kuko aba ari pizza yo mu rugo, ushiraho imboga rwose ushaka. Ndaba ndetse gushiraho ibintu by'urusenda, kuko iyi ngiyi wenda abana bashobora kuyirya. Ariko muri kubona ko njye mba nshizeho nyine buri kimwe cyose numva nishakiye. Izi ni inanasi nshize hejuru, inanasi. Noneho ngahita nshiraho twa tunyama ngutu. Utu ugenda udushiraho gutya. Hanyuma muzambwire sinabigishije gukora pizza. N'uba uri iwawe, uri kumwe n'umuryango wawe, nangwa wowe wenyine uri kumva ushaka pizza udakeneye kujya hanze, ushobora kwicara iwawe rwose ukayikora, ukayirya, kandi ukumva iryoshye kurusha zimwe tujya kugura hariya hanze. Noneho ibi ni ibitunguru ugenda ushiraho bitewe n'uko ushaka kurya ibitunguru. Kamera nimba rebetse kuzima byibuze. N'izi ni inyanya nshiraho gutya. Kamera mfite ubwoba ko igiye kuzima, kandi ndibwira wenda izime iyi pizza imwe nyirangije. Ikindi, ngiye mpita nongera gufata ka kayusito gakeya, n'ubundi ngashiraho gutya. Noneho ngiye gushyira mu ifuru pizza yanjye gutya. Navuga iba yuzuye imboga, iriho buri kimwe cyose rwose nshaka. Iyi rero ni iy'abana kuko nta rusenda nashizeho. Ngiye kubereka iy'abantu bakuru. Ifuru nyine, ni ukuvuga ntegereje ko iri buze gusha nyuma y'iminota igera muri ngahe, ndaba ndi kuyireba. Ni ukuvuga guys, mu minota ntago iminota yo ntago ndabicunga neza menye nguhira iminota ingahe, ariko iyo iri mu ifuru biba bisaba ko ngenda nkabikurikirana. Ubwo uyu munsi ndi buze kubabwira wenda ni iminota ingahe mushobora kuba mwayikurikirana. Buno nyishyizemo n'iminota 45, katurebe wenda ngo ndayikuramo n'iminota ingahe. Noneho ndababwira ati hagati y'iminota n'iyi mwajya mubasha kuba mwakurikirana pizza yanyu, nawe se mukaba mwayikuramo kuko yahiye. Ubu rero ngiye gukora pizza y'abantu bakuru iri buzemo rwa rusenda, kuri buzemo rwa rusenda kabisa. Nababwiye ko hano nari nakase uduce tune. Ariko nanabasobanuriye impamvu muri kubona uyu munsi niriwe mu gikoni kuva nataha rwose ndi mu gikoni, kubera ejo ntabwo dushaka igikoni rwose tuzacyegera, ahubwo tuzajya dufata ibiryo turire hanze. Niyo mpamvu natetse biriya biryo byinshi nyine. Noneho ndavuga ati mu kugira ntituzarya ibiryo bimwe, kankore pizza iruhande. Burya pizza aba ari sawa nk'abantu mushaka kwiruhukira mukaryosha. Ariko ntabwo ari sawa ku bantu baba bari kugabanya ibiro. Noneho mubyibuho uratwica. Ati buriya njye narebye ubyibuha ahubwo bitewe n'uko wariye. Kuko ngewe nagiye hahandi nkarya sinifate, sinkore siporo, birangora, uhita ubibona ko umubiri wanjye rwose wahise ubyimba. Ariko nkoze siporo nkarya, ntacyo biba bimbwiye. Tuvuge nk'iyi pizza nkayirya, nkamenya ejo nzajya muri siporo nkore, nta kibazo cyabyo mbigiraho. Ahubwo ni ukurya n'ubundi ugasanga bya biryo ndabigumije, ndabiryamishije. Hari ukuntu mba nshaka ngo ikizero kize neza, bigaragare ko ari pizza koko. Mbereke nka yino ibintu ndi bushiremo, ariko hano muri kundeba, nizere ko nta bakingirije. Iriya natetse igiye kumaramo iminota ingahera, bayashyizemo na 45, ubu tugeze na 50, igiye kumaramo iminota 10. Katurebe ukuntu imeze. Muri kuyireba ukuntu isa, muri kubona ukuntu yabaye neza? Yabyimbye bimwe bitabaho, yabyimbye cyane. Sinzi ukuntu muri kubireba mwebwe, gusa ibitunguru ndabona ntago birasha, n'inyanya ntago zirasha, ariko uri kubona ko imeze neza. No kuyireka rero tuyihe umwanya mukeya. Nacaniye kuri 200 ishe, ndaba ndi kubireba, ndanabereka, tunasangire mwumve. Ya, ni ukuvuga guys, nkuko nawe mbabwiye nyine, buno ngiye gukora pizza noneho y'abantu bakuru. Noneho ndibuze kuyihereza ikindi, ndibuhe ndayihereza noneho bino ibitunguru ariko ya yindi yabyimbye, irabyimba nyine. Icyiza cya pizza wikoreye iwawe nibyo nababwiye, ushiramo, ubasha gushiramo imboga zose zose uri kumva ushaka nyine kuba warya. Ya, rero n'ubundi ngiye kubakorera indi pizza. Mwarebye ko twabanjije gushiraho isosi y'izi isosi nyine, niba nazita inyanya, niba nazita iki. Ya, ngo nyine umakinga sure ko ahantu hose imboga zawe zahageze. Ubundi hari ukuntu pizza zo muri resitora, iyo abantu nyine ujya usanga nka hano inyuma niho umuntu ahita ajugunya. Njye rero nka hano inyuma iyo nayikoreye niho hantu, niwo mugati njya nkumva urandyoheye. Mba numva uryoheye cyane. Ubwo ejo rero mutwitege muri jacuzzi, ubundi turi kurya n'amapizza, nta kandi kazi. Nimbona hari ibindi bindi birenze, wenda nshobora nko kotsa inyama z'inkoko, nkotsa na firiti, ngakora na kasalade iruhande, akaba ari byo ndya. Ko muri kubona ibiryo ndi bube maze igihe ndi kwiyahuza, ntabwo aba ari sawa. Ubwo nyine iyi ni ya foromaje nababwiye, ufata ukanyanyagiza hejuru. Sha, muzayigerageze iwanyu, ndabizi muzayikunda, muzayikunda pe, ntabwo ari ukubabesha. Reka hano uruhande rumwe nkoresheho tuno tuntu. Aya naho reka hose mbikoreshe. Ngo sinkajya kurya pizza. Mbo nimubona mwabikunze, mujye muri commentaire mumbwire, ubutaha nzabakorere pizza y'inkoko. Ariko njyewe pizza y'inkoko ntabwo ijya iryohera, ntabwo iryohera pe. Ntabwo iryohera, ariko nayibakorera. Noneho imboga nk'uko nababwiye zo wazivanga mu buryo bwawe uri kumva ushaka, hakaza twaduhuma. Izi abantu bazitumaho mu rugo ni pizza ujya usanga uvuze ngo nshaka ngo pizza y'umuryango, bakayikuzanira, ugasanga bakadajije, nta mboga, ukavuga se icyo abantu si kwagira nabi baga. Hano ngiye gushyira agaforomaje gake kugira aha ngiye gushyiraho rero urusenda. Uru ni urusenda, sinaruberetse, ni urusenda ruba runakarishe, ntabwo ari ngombwa ngo rujye ahantu henshi. Ko hari igihe wumva nyine ruryoheje pizza, abantu bakunda agasenda nk'iyi rero abana ntayo bakoraho. Urusenda si ngurwo. No hano ndahashyira ibitunguru bihagije. Hariya mwabonye ko nahashyize udutunguru dukeya, kuko abana hari ukuntu igitunguru akibona ugasanga ashatse kugihunga. Noneho mpashire na za nyanya, naho ndahashira inyanya zihagije. Gutya. Mpashire na ya nanasi hejuru. Inanasi buriya hari ukuntu nayo ijya ituma pizza yawe iryoha. Buriya ibi bintu ngiye mba nkoresha niyo ngiye kwaka pizza ntabwo bijya bibura, reka reka, oya. Noneho ikindi kigiye kuzaho ni twa tunyama. Utu tunyama dutuma pizza yawe ibi isa neza, uri kubona nyine iri décorée. Utu ni utunyama natwo, ni utunyama turyoha. Turashize, turashize. Ariko iyi pizza niba uri kuyireba waza uri kwiga iki, kamenye ibashiriye hano. Ahantu ndi gukorera nyine hameze nabi, namwe murabyumva, ariko ntimugire ikibazo. Ni ukuvuga nari nayishyizemo na 45, none ivuyemo sa igihe iminota 25, iminota 25 bihiye nyine. Wuni yawe icanye neza, nangwa ifuru yawe wayicanye neza. Iyi ni pizza y'abantu bakuru kubera ko irimo nyine agasenda nabibabwiye. Sinzi ko muri kuyireba uku neza. Ni ukuvuga irimo urusenda. Muri kubona ukuntu isa nayo nayatishe mu ifuru. Guys, ubu tugiye gukora pizza ya nyuma. Ariko ejo nzabanza njye muri siporo mbere yo kuza ngo ndye bino biryo. Nzabanza njye siporo da, reka reka, ntabwo nzabanze mbirye mbihage, njye muri siporo nabihaze. Pizza iyo umaze kwihereza design, niba navuga design nyine ushaka kugira igendereho, Iyi si ya gatatu nkoze muri kureba. Nizere ko namwe mwabimenye. Muzagenda muri commentaire ubundi mukanyandikira ati namwe ati mwarayikoze. Nimubona kandi mushaka ko nzabakorera iyi nkoko, muzajye muri commentaire munyandikire nzabakorere iyi nkoko. Singo ndabibemereye. Iyo wagiye kwikoreshereza pizza, iyo wagiye kugura pizza ubundi mu soko, umuntu uri kuwukora arareba ngo hano hagiye ngo ibihumyo byinshi, hano hagiye inyama nyinshi, hano hagiye ibi n'ibi, akajya agenda agakura akagasimbuza akandi. Niho hahandi usanga agapiza kawe karadaze kangana gutya, kibaza se iyi ni pizza nangwa? Ntabwo nshaka utu bintu naketse bipfa ubusa. Hano hasigaye udutunguru duto. Mr. Kuko asa no ntabwo nshaka nyine ko biza gupfa ubusa, niyo mpamvu muri kubona mbihashize. Ikintu ntari bukoreshe ni urusenda, kubera ko buriya nanjye ntabwo ndi umuntu urya urusenda rwinshi, oya. Umugabo wanjye niwe ukunda urusenda. Nk'izi nanasi nazo ni nyinshi nyinshi. Ubundi iyi niyo pizza, huh? Iyi niyo pizza, apana pizza yo kugusondeka. Mujye mumenya ubwenge, muzikorere, ubundi muyirye hahandi. Ntabwo ari ukubabesha, ngewe pizza zo mu masoko ntabwo zisigaye zindyohera. Aho namenyereye kwikorera pizza, none nayikora ugasanga umwana wanjye, umugabo wanjye, bose baravuze ati: Wow, mama, iraryoshe, iraryoshe." Kurusha n'izo mu soko, kandi ntabwo ndi kubabesha, bajya bambwira ko iryoshye kurusha iyo mu soko. Nanjye rero iyo ndi iyo mu soko mba numva ndi guhekenya si nk'iki, nk'amashashi, kumva uri guhekenya ibintu bikomeye bikomeye bitari kukuva mu kanwa. Ariko reka wirebere iyo wikoresha. Ni uko ibitunguru byanjye, nateye ibitunguru ariko ntabwo birera. Buno butunguru bw'amababi ni byiza kuhita udukatira hejuru. Ntabwo ufite nka céleri, ugakatira hejuru, aba ari sawa. Umva guys, rero ngewe pizza zanjye ni ahangaha zirangiriye, ngo ntabwo ndi burye pizza izi saha, burije. Nzabereka ejo ndi kumaswa muri jacuzzi. Urumva, niyo mpamvu nababwiye, nabasobanuriye impamvu y'ibi bintu byose, kubera ejo twese tuzakora, nidukora dutahe, tuze twese hano mu rugo, dutahire rimwe, tuze mu rugo twicare, tube turi hamwe nyine nka famille, turuhuke, tumaswe, twishime, turye, turuhuke nyine birambuye, kubera ni ukuri tumaze igihe dukora, turi mu kazi. Ni bya bindi uvuga ati: "Reka se ni iki twakwihemba? Ni iki twakwihemba ko tumaze igihe twiruka, tumaze igihe duhangayitse, turi gukora ibintu bimwe n'ibindi?" Muri kumva rero ko twari tubikwiye. Iyi rero ni pizza ya nyuma. Noneho ngahita, iyi ni pizza ya nyuma ngiye gushyira mu ifu, noneho ngahita nkora amasuku hano hose, nkajya kwicara se, oya, ndahita njya koga. Ndahita njya koga, nanjye nicare numve ko meze neza. Noneho abarya barye, njye nababwiye ko nta bindi burye. Oya, ntabwo ndi burye pe izi saha. Noneho ejo tuzakomezanye, ejo tuzakomezanye, nzagumya mbereke uburyo nyine byifashe, uburyo pizza zacu zaryoshye n'iki. We love you guys. Single, bye bye, na hejo. Kandi niba uri mushasha hano, ntiwibagirwe kugenda udakoze subscribe kuri Abiden Show. We love you so much. Kuri Abiden Show ntuzazuza ukigira utuntu nk'utu ngutu nyine, utuntu tumwe n'utundi, utuntu dutandukanye pe. Urumva ikintu ngiye gusigarana ni uguhanagura hano nyine n'ibintu biri hano byose nkabishyira ku murongo. Igikoni cyanjye buno giterewe hejuru hejuru, ariko ndi kumva nshaka ko kunywa, kubera ndi kumva n'ubu nakoze cyane nibagirwa kwihemba. Kandi nyine iyo ukoze uba ugomba no kwihemba, ukamenya ko wakoze. Rero cheers. Karakonje te, kari kumanuka ukakumva. Rero ratamva, mwakoze kubana na Mama Abi. Niba uri mushasha hano, wibuke kujya kudukora subscribe kuri Abiden Show, kubera ko kuri Abiden Show uzajya ugenda ubigira utuntu tumwe n'utundi, utuntu twiza, tuganira ibintu byiza, ibintu by'ubwenge, twungurana ibitekerezo. By the way, ngiye kuzabahereza na nimero yanjye, njyajya nyipininga aho ngaho mu kiganiro, ku buryo umuntu uzashaka kumvugisha azajya amvugisha bitewe n'ibyo, ariko uje kumbwira ibintu nyine si unavuga gute, by'akamaro, hari icyo ushaka kumbaza nagusubiza, ibyo ushaka kugira tuganire nkaba nagusubiza inbox. Urumva rero nimero yanjye ngiye kuzayipininga aho hasi rwose kugira mujye muyibona. Uwiteka akomeze abarinde, Uwiteka akomeze abane namwe. Bye bye. Ariko kambereke pizza furu ukuntu imeze. Ngiyi yasinze ko muri kwireba, ibitunguru muri kubona ko bitarasha. Yego, pizza yahiye, pizza yahiye ni iyi ngiyi, muri kuyibona ko yahiye neza. Iyi ngiyi buriya mu kanya bagiye kuba bayiriye. Hello guys, bye you. Hello guys, wow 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 wow. Aiden ari kuvuga ngo: "Hello guys," ngo amakuru yanyu, ukuntu mami yajya abivuga. Cheers. Cheers. Oh, Dova.